singurul lucru și acum corect, dar nu mă credeți. Toată lumea nu e chiar toată la comunitate, așa cum se spune, cum se spune, în urteamu, de unde e hangar în șeșteamă. Cine e hangar în șeșteamă? Că arău veci. Arău veci, arău. Nu vom mai lupte în mușină. Thank you.
isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga roho z'intungane zimwe biganza by'imana kandi nta n'igitotezo kizongera kongeraho mu maso y'abapfa mutima bameze nk'abapfuye burundu barigendeye basa nk'aho bagushije ishyano bagiye kure byitwa ko barimbutse nyamara bumbereye mu mahoro ndetse n'ubwo mu maso y'abantu basa n'abahanuwe bahorana amizero yo kutazapfa nibamara guhanisha ibihano byoroheje bazahabwa ingororano zitagereranywa imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba bayo yarabasukuye nka zahabu mu ruganda ibakira nk'igitambo kitagira inenge igihe imana izabagenderera nibwo bazarengerana barabagirana nk'ibi nk'ibishashi by'umuriro mu bikenyeri byombi bazacira amahanga imanza kandi bazategeka igihugu maze nyagasani ababera umwami iteka ryose abamwiringiye bazamenya ko bazamenya ukuri icyo ari cyo abamuyobotse bazibanirira mu rukundo ibyo ni ijambo ry'imana igitabo cy'intangiriro kikatwigisha uko byagenze
ariko icyo kintu kigenye ibintu byose umuntu imana atekereza nibona ko nta kindi cyabikora keretse igifite ubushobozi busaba kw'imana niyo imana yamuremye uburyo yamaze kurema irabasha ikora ibyo itigeze kurema ibindi imana ikwereka umwe mu bintu bimwe imaze kubumba imumuka abandi ni ibyo bisobanuye iki bisobanuye ko umuntu yifitemo ububasha bwaturutse mu mana yifitemo umwuka waturutse mu mana umwuka umuntu umwuka nyine atari roho roho utumye uyu muntu roho yaturutse mu mana Thank you.
dukeneye isengesho kuko imibabo yaturutse ku Mana kuko intangiriro yayo iri mu Mana ntabwo intangiriro yayo iri imibabo iri mu Mana intangiriro yayo iri mu Mana niyo mpamvu Imana yifuze yuko n'iherezo rya roho yawe riba
ntabwo byoroshye gutakaza umuntu nk'uko yari yakoraga ariko yatuzakora byisumbuyeho amaze kubona n'impamyabushobozi yisumbuye yabanye natwe muri kaminuza by'umwihariko akaba yaranye no mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi turi kumwe hano ndi kumwe na Vice President Rwabuhingi Steven nabo bakoreraga nabo mu nshingano zose abanyeshuri turi kumwe na coordinatrice wa ANG General Nyamagabe Ahiya turi kumwe yari muri komite by'umwihariko ya NERAC na komite ya NERAC NERAC Student Union aho yayoboraga na Ganaba kugira ngo igihugu kibashe kugenda neza kandi ba training n'abandi banyeshuri uburyo uzabagira ngo beza yari umunyeshuri witabira cyane ibikorwa byihariye bya kaminuza ndetse n'iby'igihugu kuko mu nshingano ya kaminuza habamo uburezi ubushakashatsi hakabamo n'ibikorwa rusange community service twakoranaga muri ibi bikorwa byose adufasha nk'umunyeshuri intangarugero yari afite ubwitonzi bw'umwihariko yitabiraga ibikorwa byose urebye njye navuga ko ari na kirazizi yazize kwitangira abandi kuko nkatwe twese uko twari twitabiriye kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi hano i Nyanza Kicukiro twajyanye nk'abandi bose tujya gufata mu mugongo abanyarwanda by'umwihariko Abatutsi bazize Jenoside n'abarimo atashye mu kubaza kuri gusobanura wenda abandi agira impanuka ajyana intimba ariko ajyana ubutwari bw'uko yari agiye gukomeza abandi ubwo aba yari agiye gukomeza ibyo nikigera azabasangayo kandi mu humure nkurikije uko yitwaraga n'uburyo yari abayeho twebwe kurira nk'abadafite ibyiringiro mu ijambo ry'imana mu byahishuwe igice cya 20 batubwira ko imana neza bavuze ngo azahanagura amarira yose ku maso kandi ikindi ngo abacu twabuze tuzababohera tuzabona tubahobere twishimane nabo abo yari agiye gukomeza no kwibuka natwe bazamusangayo mu humura igihe nikigera tuzabibuje so kaminuza ya NERAC rero ibuze umuntu sinzi uko turi bugenzi kuko urutonde rwari rwamaze gukorwa rwazarangiza yo kuzagraduating ejo bundi ubwo imbere ye hazaba hari icyuho ariko n'igihugu kibuze umuntu w'intwari bari kuzagikorera n'ubundi bagikorera neza by'umwihariko nk'umuntu wari ushinzwe inshingano z'umutekano muri polisi nk'umuofisiye yanadufashaga kubumbabumba abandi mu rwego rw'umutekano wacu nta bibazo by'umutekano tugira n'aho twajyaga tujya yabaga ari kumwe natwe icyo navuga ngo twishimire kuzamubona igihe nikigera mubabare ariko dufite ibyiringiro murakoze reka dusabe na porovinateri ku rwego rwa nasiyonali niwe wahita aza akomeza uyu ni wo muri ANG NERAC nasiyonali y'amazi mu gihe mugenzi wacu arimo kuza cyusa yari umwana w'umuryango wahereje urumuri usibye no kuba umwana yabirengaga akaba n'umubyeyi ntabwo dufite amagambo menshi yo kuvuga twebwe dusigiye icyuho gikomeye icyo yakundaga yaharaniraga mbere ho gato y'uko icyunamo gitangira yaraduhamagaye muri komite ni iminsi itatu mbere y'iminsi itatu y'uko icyunamo gitangira ari kutubwira uburyo turi butegura icyunamo
ndumva ntabwo byabyangoye byarangoye kandi n'ubu biracyangoye gusa twizeye ko byinshi yakoze Imana izabimwibukiraho kandi turamwifuriza gukomeza kuruhukira mu mahoro dukomezanya natwe twese kugira ngo igihe nikigera tuzongera guhura nawe kuko turabyizeye ntabwo rero nka ayebije mbakohereje twenyine nka sekisiyo yabarizwagamo twazananye n'umuyobozi ku rwego rw'igihugu ndumva ari we twaba ijambo agakomeza akatuba ubutumwa batugeneye ku rwego rw'igihugu mbere y'uko tumuha ijambo n'uhagarariye abanyeshuri uko twaje gutya hari na classe yigagamo uguhagarariye abandi banyeshuri nawe yabanza agafata umwanya tukabona guhereza umuyobozi wa national ijambo abasoze gusa kubera ko umwanya n'umucunguzi undi mwete no kuba disipuline yanjye nakoze ntabwo twifuzaga gutinda ariko biragoye kugira ngo umuntu ariko ku gice avuga kuri cyose kugira ngo iminsi ishize kaminuza runaka by'umwihariko abanyeshuri ngaranye twagize ibyago bindi byo gupfusha umunyeshuri mugenzi wacu w'umunyamahanga nyarabere nawe azize akiza so twari tutarabikira rero haje n'inkubi ibintu bikomeye kandi cyane abanyeshuri bose ntabwo twabonye ko twaza hano gusa baje bagaragaye bagenzi bacu murakoze murakoze bisi yose akuze umuryango wa Ejo Nasiyonari tubabajwe no kubamenyesha ko by'umwihariko twebwe nk'umuryango turababaye twabuze imbaraga twihanganisha umuryango twihanganisha inshuti abavandimwe abaturanyi cyusa twajyaga twumva mu bitaramo babaga bakoze mu kigo yari umuntu uzi kuririmba wamuzi ndabizi neza ko icyo kintu kizi cyane kubabana nawe ni amateka tudashobora kwibagirwa ntekereza ko hari imbaraga tubuze yaba nk'umuryango wa Yaje rwego rw'igihugu ndetse n'umuryango wa Yaje muri Iraq hari imbaraga duhombye nk'umuntu ushinzwe umutekano hari izindi mbaraga dutakaje ni ibintu bikomeye cyane kubyakira kubyumvisha biragoye cyane ariko dukomere yatubere urugero rwiza bitwereka ko bishoboka w'intwari yaba kuba intwari ku giti cyawe witangira bagenzi bawe ari mu bantu bajyaga bagerageza guhamagara hari umunyeshuri uvuze buruse akagerageza guhamagara imbere y'abandi abaza abandi bimeze bite haba uvuze buruse utayibonye byagenze bite akagerageza guharanira kumenya amakuru y'abandi imbere y'abantu urumva yari umuntu utimenya ku giti cye wamenyaga n'abandi bagenzi be yajya kwitangira igihugu byo bikaba ibindi bintu bikaba akarusho impanuka yikoze arimo kwitegura kuza gufasha abavandimwe hano kwibuka ibyo ni ibigaragaza ko atireragaho ku giti cye ahubwo yaneraga inyungu z'abavandimwe z'abanyamuryango z'abanyagihugu rero dukomere muri ibihe turimo yaba mu bihe byo kwibuka bisanze none tubuze uwacu biragoye cyane ariko iki nicyo gihe cyo gukomera kugira ngo tumereke ko dukomeye n'aho hari turazi neza yuko ibikorwa bye bivugira yatashye kwa Jambo urakoze ukomeze gukomera bwaegrize bwabashije kudufasha nawe mwese turabashimira ko mwaje kudufata mu mugongo kandi nanjye turakomeje mwihangane mukomere
imana ya mwisuje mukorera mu dolari amazina yanjye yitwa Privat Rutayisire nakurikiraga Privance Rutayisire bwa gatatu ariko nubwo bwose yari mukuru wanjye ariko yari n'umujyanama wanjye wa hafi navuga ko yari nka papa nanone yagerageje kusa ikigi cya data kuva igihe yatahaga ahagarara mu mwanya mu muryango yakoze uko ashoboye kose nta cyuma kimwe kigeze tumubona yitanze uko ashoboye mu kutugira inama mu kudushyigikira mu masomo yacu twagiye dukora mu buzima busanzwe yatubereye umubyeyi yatubereye umuvandimwe abaye umwana mu muryango aba intwari mu gihugu aba intore mu nshuti no mu bavandimwe ntabwo rero nabasha kubona amagambo navuga kuri uyu munsi gusa icyo nishimiye ni uko icyo Imana yamuremeye yagisoje yari umukozi w'Imana yari umuririmbyi mwiza yakunda gutaramira Imana yaragiraga urukundo ukunda abantu kuva ku mwana kugeza ku umusaza n'umukecuru urukundo rwe rero no gufasha no gushyigikirana niyo nyigisho numva n'umugambi tugomba dufite tuzakomeza kandi Imana ikomeze imituza heza murakoze nongeye kwirirwa nitwa Axel Kayisire Gatete ndi murumuna wa Pidonas bakurikira bwa gatandatu Pidonas sinzi ko njyewe nabona nyine amagambo yabasha kumuvuga Pidonas yari intore cyane nk'uko Privat yabivuze yakundaga abantu kandi namwe murabibona iyo aza kuba adakunda abantu mwese ntabwo mwamuhari yari umuntu ukunda gusenga abantu bavuganaga nawe mwarabonaga muri iyi minsi yasaga nkaho ari kwiyegereza Imana cyane kurusha mbere Pidonasi rero ibintu byinshi nabivuze ejo wenda gusa ikintu nababwira ni iminsi ibiri twari tumaranye mbere yuko ataha ino vakansi ishize itangira ubundi Pidonasi namuhamagaraga mbere namuhamagaraga mfite nyine ikintu nshaka kumusaba mfite se cyangwa ikindi kintu nshaka kumubwira ariko atari ukugira ngo tuganire bisanzwe Pidonasi ndamuhamagara nabwiye se bro imodoka igiye gusaza utamana umwenda arangije arambwira ngo se banze kuza kumusubira ati kuva icyo gihe mbembereza nawe nagira ndashaka kujya gusura Pidonasi Pidonasi akanyereza amafaranga mwene nako nyakoresha aza kugeza igihe sani ari ibaruka biba ngombwa ariko mama ajya kumureba hanyuma mama ndamubwiye mama arambwira ati mama arambwira ati nivayo nawe uzagenda nta kibazo icyumweru mu gitondo Pidonasi arahamagara ese uzaza ryari nabwira ati mama ye araza uyu munsi ndashaka kumwita nza kandi ndashaka kuza kare ko ari gahunda ndashaka kujya mu ndiye mubwira nawe arambwira ati nanjye ndaza kuba nyirimo ubu turataha arahamagara turahura turataha ariko mu gutaha ntabwo wa munyenga w'umwana we yatashye imbere yanjye hanyuma kuwa mbere arabyuka Pidonasi yari umuntu uzi guteka cyane ateka icyayi turanywa
ngeze nka saa yine arambwira ati mbonye ishyaka ngiye kugikora ambwira ati nukenera guteka mbwire hariya hari ibyo guteka barateka ndangije aragenda azana saa umwanya wo gusa ndyama anyije ndaryama ndabyuka njya gusura umuhonke mvuyeyo musanga mu rugo ndamubaza se imodoka yabirihe arambwira ati imodoka yanjye se ko nayitanze ubu ngubu mfite moto niyo ngiye kuzajya muri ejo moto ndayibona ariko muri iryo joro ubwo hari nka saa yine turi gukwira filime irangiye agenda ansobanurira ansobanurira amateka mbwira byo muri mirongo itanu n'icyenda muri mirongo icyenda na kane tuganira mbese ama mbwira nk'ibintu papa yakagombye kuba ambwira iryo joro twajyanye dutinze twe dufitanye gahunda yo kujya muri siporo mu gitondo mbere namaze se gahunda iracyahari kibuya tuturyanye dutinze tubwo tuzajya neza nimugoroba hari n'ahantu nshaka ko tuzajya buri kuwa kabiri mu gitondo nari mfite gahunda yo kujya mu Bugesera ndangije ndabyuka arambwiye se urageze nta kintu ufashe ndabwiye ati nta kibazo ahita abyuka vuba arajya guteka icyayi agura umugati turarya ndangije ndamuhanagurira udukweto ndangije ndamusezera iyo ari gukora siporo arahaguruka arampobera ubwa mbere yari ahobereye nyine ansezera rwose bisanzwe noneho ndagenda ngeze ruguru nyibuka ko atambwiye ahantu ari busigaye agafunguzo nsubira mu rugo arambwira nyine ko ndaza kuhafotora amakohereza mu kugenda nabwo ndongera mu kiganza ansezera ndagenda nimugoroba ntashye nibwo namuhamagaye numva ari kubivugiraho ndongera ndamuhamagaye nk'inshyushyu ubwa gatatu yitabwa n'umuntu amaze se muri telefone ari hehe arambwira ati ngende umupolisi ndahubwo wowe uri imvi arambwira ngende murumuna muri telefone ati murumuna ari muntu ati yewe arambwira ati rero mukuru wawe yakoze arambwira se yakoze impanuka neza ati arambwira ati yakoze impanuka ambwira ahantu mbasanga nkiva kuri telefone hehe barampamagaye arambwira se yereka kuvugana na Fidansi arambwira ati Fidansi ndebekana mu gitondo none yimpamagaye mubwira ukuntu byari bigenze arangije arambwira ati ngiye rero arampamagaye arambwira ngo yapfuye ngo ni abatekamitwe arambwira ati rero abo bantu bakubwiye gusa dushaka twajyayo arambwira ati nta kibazo fata moto tugere kera turahura tuzayo nyihagira mbona ya moto yaraye mu rugo ariko mu kwibona ntabwo ari yanditse cyane uvuga buriya wenda yagonze n'umuntu bamutwara kuri polisi moto barayisigaranye tubajije umupolisi batubwira ati ese mupfana iki arambwira twe turavukana ati rero umuvandimwe wanyu yakoze impanuka ikomeye turambwira ese none se ariho cyangwa byarangiye ibyo bizwi na muganga twese tubizi aratubwira ati ikibazo ni uko ariko akiye ku bitaro nyuma mu mwanya muto duhita tujya ku bitaro rero tujya muri ejanse tubajije baratubwira ati na rutayisire na kigali tubona tubwira ati niba mwohererejwe na polisi rero murajya kuri mu rugo njye barabimbwiye barabitubwiye nyine mu rwanda ngura n'ikintu navuga numva sinzi ukuntu mbaye turagenda dusangayo dusangayo muramu wacu emi na samantha hanyuma dusanga abo bari bagiye ariko batarabyemera tubaza umuganga duhita tujya muri biro y'umuganga tukamubaza se koko rutayisire mwamwakira ati yewe ntisigeze kuba umupolisi ati yewe umuntu wamuzanye umupolisi wamuzanye rero warapasinze twanga kubyemera ibyakurikiyeho nyuma yose imeze kugeza no gusinda n'izumva neza murakoze
Telecom. Nitwa Kretie Sire, Arne Serenia. Muzi się odpytam se. Mokry ci rokawe tam. Przyjdam se z powoga i wzięłem je pokoje. A dzieci wykorowa, gdzie wyjdzie karakas. Przyjdam se z muzyku wana. Kani wielka, taka rewicja nowa dotowa i ciągowa, że to musi nie. Jestem na boki wielu dzieci, ale przyjdam se kto, my się tam odpowie do tego. A jaki się cieszymy, że w czasie nie się życia wierzy. Ukonała się, że pomociera Boga wierzy. Ale mówię. Ja raki tu udział, a ty mogę te sam, że tam tutaj nie na to, to wypada na mnie. Ukoi ja bym u mnie familię już. No, bo twoje wiesz, to ale to u mnie do kwiatu. Ja tu się ucieraga. Obo do kwiatu, bo ja mam familię, ja mam boku. Uko, a o to ta dziera, ja sama mama ta dziera, bo ja to hej. Ubukę buhari ja hałam, ja mam ja mam tu rani, ja mam aha, ja mam tu rani, ja mam tu ciega, bo ja mam kawiński, a kawan na hej. Ja bym musiała była magara, kuciła z wolnaka tutaj, kuciła za fity, tam go sumania, rymu mra pokarania, kuciła pokierało. I w tangira bym mu porusza, ukoły i tangira, i koriera. Nam szymra ciany, kwo ja kozy nie jedzą w dniecie. Kani si nie czuł za po imana mama, kaj kuko, no kuriera kozy. Tak, gdzieś ma na mucha i litwo się nie usta, pobiega karakter. Mądzia wyszyn ma na ciałem po afle i zera, jeli nie po Jezus Chrystus, ale na mnie nie chcę mówić nie po Bóg. Kani, że mordi ma na to gira, bo mi jako lako otwieram u nam. Nie zera, który mocy, to kontu nie zera, to kumusu muzuko, to zmądzia w mowę. Dacă mi-am anapă, când am să mereu pata, mă n-am mai deci o fite dură. Mi-e ce nu chiar a fite abă, ce povim mie la vimine, iar așa și scrivă. Acum, când avea până la mine, nu vizi, mai vizi, că eu nu vom am cu care mă fite, cu un numărin și stimă, eu vă tandu care. Iar am fite în șusie, eu să nu, nu, dar în șusie ce ani, prezență, tot că vătoare, în șusie, nu vă mă neamă la angă. Și mi mă la co, și dansa ta și era un șindie. De ce la tăie, nu vă din jăr, în furai. Eu mi văd de la de, în zi, nu mai iubă, zi la, iubă, facă mă la gea. Arică, nu mă acordea, cu ari idei, să la murim. Ndagishimye Imana rero ko yatashye umuntu yakundaga inshuti ye magara yarabashije kubona umunezero. Ikindi ndabashimira mwebwe mwese mukomeje kutuba hafi kuva yakitaba Imana twabimenya kugeza uyu munsi ntabwo bashigeze babura abantu mesaje zitandukanye zidukomeza twarazibonye abaduhamagara uburyo butandukanye ntatweretse ko muri kumwe natwe twarabubonye kandi turabashima. Twebwe ubwacu ntacyo dufite twabaha, ariko Imana yonyine dusenga kandi twizera iyo ubwayo izabagororera. Kandi urukundo cyusa yaberetse ntirurangirire aha ngaha, buri umwe wese abugire Imana. Byakunezeza nawe ya kwega umwarimu mwiza ku buryo nawe utashye habaho umuntu abona ko hagiye umuntu w'ingenzi. Nabasaba ko rero urukundo rwe ishyaka rye ibyiza byamuranze twabyigiraho kugira ngo natwe dutegure ahazaza ko n'urugendo turimo wasoje urwe ko natwe ejo cyangwa ejo bundi twasoza ubwacu. Guarda il mio corso, la mia età.
ndashimira umuryango wanjye mvukamo nukuri Imana yabahaye gukomera kuko cyusa kutuvamo ni ikintu gikomeye ari mama papaye bwa kabiri natwe tubaye impfubyi bwa kabiri ariko turakomeye nk'uko mubibona Imana yonyine ibitanga si ku bwacu ntabwo ari imbaraga za muntu ni nacyo namwe mbasaba umva afite imbaraga nkeya atekereza ubutwari bwa cyusa yongere asubizemo imbaraga navuze byinshi ndabashimira muri rusange Imana izimane umugisha Thank you.
umeze gutyo ugahakana akubwira ngo sikubyakira sinzi niba ari bubashe kugira icyo atubwira nta kibasha akababwira atakibasha kandi turamwihanganisha imwihanganisha akoze turamuzi ari hano muri ya nyine aramukikiye anamwitsa nawe cyane Seja casi negra. Predância da Fitamara, de um que estou escondendo este chá. Da Fitamara, e seja. Thank you.
abamarayika bakugeza mu ijuru nugerayo nawe Imana bakwakire bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yeruzalemu urugaga rw'abamarayika rukwakire maze uningirwe ndashima hamwe na Lazaro wabuze n'umukene tubisabye kubera Gikristo Umwami wacu. Aka kanya rero tugiye kwerekeza abavandimwe bacu aho bagiye gushyingurwa mu gitaka hari aho bazategereza izuka ku munsi w'izuka. Nyagasani izina wawe namwe ushobora byose n'abantu umugisha w'Imana Data n'Umwana n'Umutagatifu njyana muri Kristo.
amazi itwibutsa ko twahawe batisha mu kwezi. Tawure mu ijuru izina ryawe Thank you.
Thank you.